Sindi nk'abandi bivuga ngo ni piripiri, ni ipine by'imodoka, nimba ari imbwa baramaze. Uragumye. Ngwino ngusangije umuryango. Nge ndi rugomba ngogo bigomba ingoga ingangara igena isiba, ndi gato ndi bushari, ndafora nkarasa, ndi mbena giteye ku rugamba nzi imbere. Ndi gato ariko ndi bushari. Amakuru meza nari mbazaniye ni uko ugenda amahoro meza mwari we, ugenda amahoro meza mwari, barakujyanye twe baratubeshya ntibazakugaruka, ugenda amahoro meza. Mutahira mwiza uraho? Ndaho ndagumye. Kagira Imana. Maze ababyeyi beza tuje kuvuga inka batazigira ntibazivuga, kandi mwakoze cyane gutaramana natwe. Reka tuvuge inka. Kuzaza ureba umurera abandi impunga, iyo rutica umugambi ndatirwa wahize, ware umujyanama n'inka ya namba. Ngabo yaza batutira batongana ngo ntibaturana, ngabo yanga urugo ruvuga umugore ngo mu gitondo rwavuga umuhoro. Uzaza ureba umurera abana impunga. Kuva akana kamama na mabuja n'agahinda ngo sinaje kugusura, dore naje kugusura nsanga uruzi rwamenye mu kibaya, mbanza kwambutsa izampaye umuhondo. Iyo ubugondo bw'amanzi bwiragira bukicyura, bwagera mu marembo bukavumera, bukitaba injishi n'inkongoro. Ugenda amahoro meza mwari we, ugenda amahoro meza mwari, barakujyanye twe baratubeshya ntibazakugaruka, ugenda amahoro meza, ugenda amahoro meza mwari we, ugenda amahoro meza mwari, barakujyanye baratubeshya ntibazakugarura, uzakukukubure mwari we, umenye isuku yo mu nzu mwari, barakujyanye twe baratubeshya ntibazakugarura, ugenda amahoro we, ugenda amahoro meza mwari we, ugenda amahoro meza mwari, barakujyanye twe baratubeshya ntibazakugarura. Maze nkunje mvuga izina ry'inkunga Imana we, twabuze amahoro wacu. Ndavuga rutagwa biziminega inkuba zesa mu bihogo rwa mugabo nyirigira, imbizi isaga n'izigoma ikisesura imbibi, ikaba mu mariza y'impeta igasa n'inyamibwa rwema, akaba ari nayo itegeka ingeri. Ndavuga icyamamare cy'inyambo bacyumva mu cyoko cyaretsemo inyamibwa, zahoranye amarere yo kurata izamuje harimo iza bene rukaka. Ahubwo rero mutahira wacu, ko niba na rugamba indenga baganizi ikaba inshoza mihigo Rwanda dore Imana mpira umujyanama n'inyamibwa nkunda, shimwe baza bahizi y'amabere maremare cyane rwijyamo intwari n'inshongo rifite icyasha mu gahanga, dore iracumitisha amatwi amahembe akayibana umutuku, dore irakamirwa abana batindi bakeneka, yanze kugenda imihanda yanga kugenda imahanga ngo izataha i Rwanda iwabo inka n'abantu, dore impatsa mugabo irataha ibumera itikarama umugere mwiza wanguka n'injishi n'inkongoro turi n'ubwo ribondo. Maze nkundiye data mwiza ngo usange nivuga, sindi nk'abandi bivuga ngo ni piripiri, ni ipine by'imodoka, nimba ari imbwa baramaze. Uragumye. Ngwino ngusangije umuryango. Nge ndi rugomba ngogo bigomba ingoga ingangara igena isiba, ndi gato ndi bushari, ndafora nkarasa, ndi mbena giteye ku rugamba nzi imbere. Ndi gato ariko ndi bushari, ndafora nkarasa. Kagira Imana. Maze usoza umubyeyi umuhe inkuyo y'inka. Data rero unkundire musange nivuga kuko naratojwe. Kagira Imana. Ndi intende ya ntege intege zirimo ubugondo. Ahubwo rero nyamuragira urwago Rwanda n'urw'iwacu. Aho ni wanyu. Mudategwa imitima n'uwo nahamije. Ntibankundira kuvusha ahubwo bankundira kudatinya. Ahubwo rero nivuganye kinyanga gatadupfuye imondo. Aho namutsinze harakongotse. Aho namuteye ikigembe harakobamye. Data mwiza rero nkundire wakiriye. Umugisha. Arakoze cyane. Naringize ngo naka ngaka na sereri kajya kantera. Urakoze ko utamaye amazi kagira narohamye. Maze nanyu nkundire ngi wanyu. Jadi rusarikani nkubiri rwose ndahunga umushinga itabe ndamuteteza motoresi nyuma gahunga ni hubi. Irutinika ni nkuto utaganira kwinda ku rugamba sisira murasize na gutabaruka muzi imbere. Nirugomba ngogo bigomba ingoga inganga ari geni sibo gato ndi bushari ndafora nkarasa ndime na gituye ku rugamba nzi imbere. Maze mubyeyi nkundire wegere ijuru, maze umugisha w'ababyeyi. Ndabizi zivuze bwakira bugacya kandi niyi nkuru ihumugisha nasize nangabo yerera. Kagira Imana. Koze kumpa gasa n'ubwatsi bwazo. Amakuru meza nari mbazaniye nuko muzo mwadukoye imwe yise yibaruka ebyiri. Muri umuryango mwiza Imana ihumugisha. Data mwiza rero twababonye turabakunda. Kandi inka z'iwacu zawe n'izanyu biramenyana. Nagiraga ngo nkundire nkorere kuri iyi nkoni, umeshe umugisha nsubire mu rwuri. Kagira Imana.